Haleluya! Tugiye kwiga amagambo afite insanganyamatsiko ivuga ngo hunga udapfa. Reka tubanze dusenge kugira ngo twumve iryo jambo Mwuka ritwumvishe. Urakoze Mana igira neza, urakoze mwungere ubugingo bwacu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Twongeye kuza imbere yawe kugira ngo twihangemo, utuvugiremo kandi utuvugishe, kandi wongere kumvisha buri wese, wongere gutongoza inzara n'inyota kugira ngo yumve iri jambo kandi rikiza imitima ya benshi bakurikiranye iri jambo, ubidushoboze nk'uko ushoboye byose mu izina rya Yesu. Amagambo tugiye kwigana ari mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 19, umurongo wa mbere gukomeza. Muri hunga udapfa, uko niko Loti yongeye kubwirwa ubwo i Sodoma yari imaze kuzuramo ibyaha. Ni nako rero natwe buri wese agomba guhunga umujinya ugiye gutera iyi si kugira ngo hatabaho kurimbuka, urupfu rukaboneka ku bugingo bwe. Loti ubwo yari muri icyo gihugu, abamarayika baje bagendereye icyo gihugu. Bahageze, kubw'inkuru z'ibyo bahumvaga byatumye banaza kuhareba. Ni nako n'iyi si yacu abamarayika bayitambagira kandi bareba akaga kayegereje. Bahageze, Loti ababonye arabasanganira. Abasanganiye ngo agwa yubamye. Nuko nibwo yabatangiriye ngo baze abacumbikire. Amaze baramubwira bati turarara tugenda, ariko arabinginga arabatitiriza. Natwe tugomba gutitiriza Imana icyo yatubuzeho kigasohora. Arabatitiriza bararara, nuko arabakira arababagira. Ariko akaga k'icyari cyugarije iyo si abamarayika bakiboneyeho. Amaze kubacumbikira nibwo baje bamusaba ngo abo muri icyo gihugu ngo baze bakore ubukozi bw'ibibi babukorere abo bamarayika. Ubusambanyi butugaritse isi, icyo ni ikizira mu maso y'Uwiteka. Nuko bamaze kugira ngo babafate, Loti arababwira ati hano hari abakobwa banjye, abo ngabo nimubareke, bene da nimubareke, nimubareke mbahe ahubwo abakobwa banjye. Tugomba gushyigikira ukuri kw'Imana ntikwandagazwe, tugomba kuzibukira ikibi n'igisa nacyo, icyaha n'igisa nacyo, kugira ngo hatabaho kurimbuka tuzize kutabimenya. Nuko nibwo babafashe, ubukozwi bw'ibibi bwabo buragaragara, abamarayika barabibona, kugeza ubwo bumva bifuje no kurimbura iyo si, bumva Sodoma ikwiye kurimbuka. Muri hunga udapfa rero nibwo yabakiriye, yabashyize iwe, amaze kubakira nabo bumva yuko akwiye kurokoka. Nawe hari icyo wakorera Uwiteka kugira ngo abashe kukwishimira kandi akurokore. Abamarayika bishimiye Loti, bamubwira ko agomba guhunga. Nuko igihe kigeze kuko i Sodoma byabaye ngombwa ngo irimbuke, ariko Loti yarahungishijwe, ndetse n'Uwiteka amubwira agasozi agomba guhungiraho. Ubuhungiro nta handi muri iki gihe ni uguhungira muri Yesu, kuko niwe mutamenwa, ukiseseka muri we. Nuko ubwo umujinya ugiye gutera wo kurimbura isi, abazaba barumviye Uwiteka bakagendana n'irivuzwe nawe, abo ngabo bahishwe muri we, bibereye mu igwegwe nka Nowa igihe yari mu nkuge iri kureremba hejuru y'amazi, kuko yari yarumviye icyo Imana ivuze, we yibereye mu igwegwe. Reka rero natwe, kuko Yesu ari we buhungiro kandi ari we nkuge yacu, reka tumwihishemo kandi twirinde icyaha n'igisa nacyo, kuko icyaha cyakoze amahano nta nubwo kizasubira mu ijuru. Reka rero kubw'ibyo Imana idufashe dukurikirane iryo jambo kandi twirinde icyo Imana cyose itubujije n'ibitubujije ngo iki ni kibi, reka tugihunge kandi twange icyaha urunuka, twibasire icyatuma tutagera mu ijuru, kuko icyaha cyakoze amahano ntabwo tugomba kongera kubyigaraguramo, ahubwo reka duhunge kugira ngo tutarimbuka. Sodoma yararimbutse, imaze kurimbuka, ariko Loti yari yayikuwemo, abwirwa n'aho agomba guhungira. Natwe aho duhungira ni Kanani yo mu ijuru. Reka Imana ibidushoboze kandi duhe kubyumva neza mu izina rya Yesu. Urakoze Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, Imana yacu natwe, icyubahiro ni icyawe. Reka rero rwose iri jambo wongeye kumanura. Reka ryumvikane mu matwi ya buri wese wumvishije ijambo, kugira ngo duhunge umujinya ugiye gutera, nk'uko, Mwami Imana, Isodomo yagiye kugotwa kandi ikarimbuka izize ibyaha byayo. Niyo mpamvu dusabiye iyi si n'abumva ibi ngibi, kugira ngo twese wongere kuturokoraho. Karama we, icyubahiro ni kibe icyawe. Ngaho bana natwe, udufashe kandi utubere byose, uduhe kumva no kumvira, mu izina rya Yesu, amena.